Ibi ngibi ni ikihe kintu? Ibiheri bimaze kukwica. Ni ikihe kintu ari bubikore? Erega no kukwihanganisha, inama se nazo zikeneye basi. Reka ngende njye guhiga. Oya mani, mwumve basi. Dore ko nabona n'icyo kurya cy'uno munsi. Urakibona icyo kurya cyo, ntugire ikibazo. Ariko basi reka nkubaze, ubu koko ugeze aho kujya muri kurara hariya hantu? Reka twicare tuganire, nimba na kamera nyashya agende nsigare nganira nawe. Basi reka muganire none. Arara hariya? Hariya ni harara, kariya kamatera buriya agiye kujya mu kazi. Kariya kamatera ari kukazinga kugira ngo Agiye kujya mu kazi? Akora iki? Asigaye akora iki? Basi akazi urimo gukora ni akahe, ku buryo turebe ko kari n'icyo kagufasha ukava hano hantu? Akazi ngawe bazi ntacyo mfata mwana nyashya, mbabarira n'ushya. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Yes, reka nongere ngo ikaze aho dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda, urwanya Rwanda akazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mutoni saa 6 nimugoroba, saa amatara gake cyangwa saa 2, ubundi wicare kuri Manzi Innocent TV wirebere ibyiza byinshi tuba twaguteguriye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nk'uko muri kubibona. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane. Hashoboka urarambiwe ko wicaye. Igihe twagenda. Umura turahageze. Soza umuntu yazamutse. Ya, nkwibutsa neza cyane ko ukeneye ahantu heza warebera agafilime keza cyangwa se wakura agafilime keza gafite amashusho ari HD ndetse n'abasobanuzi bagezweho, Rocky Junior ndetse n'abandi, jya kuri Google wandikemo www.agasobanuye.com. Kureba ni ubusa, ni ubuntu rwose, ukirebera agasobanuye kameze neza. Ndetse nawe waba warabuze ahantu wagurira cyangwa se wagurishiriza ibyawe byose, igisubizo nta kindi, jya kuri Google wandikemo www.duhahirane.com. Ni website nziza ushobora kuguraho cyangwa se ukagurishirizaho ibyo wifuza byose mu buryo bwizewe. Ushobora kugurishirizaho rero ibikoresho bitandukanye, byaba ibyo mu gikoni, byaba ibyo muri salo, imyenda y'abana ndetse n'abakuru. Ushobora kugurishirizaho ibikoresho bya electronic, ama TV, amatelefone. Uko wabigurishirizaho rero ni nako wagira ute wabiguriraho, biroroshye cyane. Rero agasobanuye keza naho nakubwiye ahantu wagasanga ni aho ngaho, nta handi. Ndetse ukeneye no kwamamaza muri ibi bihe bya Noheli ndetse na Bonane, kugira ngo ibikorwa byawe bibashe kugera kure cyane hashoboka, wacaye watwandikira, ni ukutwandikira kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe. Iminsi mikuru yageze. Yageze, iminsi mikuru yageze. Wowe ufite iduka, wowe ufite shop, wowe ufite ibyawe byose ukeneye ko bigera kure cyane hashoboka, twegere tugufashe ibikorwa byawe bibashe kugera kure cyane hashoboka. Guhaguruka tugende. Ntibakugere. Haguruka tugende. Ubushize warantengushye, twari turi kumwe uhita untenguha, ndagutegereza ndakubura burundu. None nyuma ya ikintu cyantunguye nyuma yaho, ati wakihanganye ukajya kunyereka ahantu umugabo wanjye ari nkamusuhuza, unarira. Cyagiye ngiye naragutegereje nkakubura kameme. Nagezeyo nsanga abanyeshuri, amasaha yo kugera neza mahurira n'abana bavuye ku ishuri. Bavuye ku ishuri cyangwa wirukanka ujya gutora jari. Jari karaza, njya mu kumutekera, ahubwo wowe warakoze mbarabaye intwaro ukagenda. Nahise ngiye nirukanka nkomeza kuzenguruka muri ya karitsiye, mpura n'umuntu ku muhanda arandangira ngo asigaye aba ahantu ngo muri garage, mu kigaraje nyine. Asigaye yubaka Oya. akabika. Tugende mpakwereke, dore ubu ngubu twahageze. N'imisozi unzamuye. Wahise ngo haroroshye, dore manuka aha ngaha. Umwana musize mu baturanyi huti Yewe, wagombaga huti. kumusiga mu baturanyi. Manuka aha ngaha, ni ukumanuka aha ngaha, no Ese kumanuka. ubu umuntu muzima aba hano se? Umuntu muzima nose yabuzwa n'iki kuba bahaba? Ubwo yabaga abana hano byibuze aba nko mu nzu, yabaga aba hano Nahise aba no mu aba nzu. Reka sesera mwanga, noneho manje rwose. Ubwoko bw'Imana buhura n'ibigeragezo. Yabaga abana aba no mu nzu. Dore Nuko, se dore se. Aha ngaha. Dore se muri Kristo wizuye. Ari gushakisha nimba ari uduko ashakaga. Dore. Isashimwe. Komera cyane. Bite none? Ese ko wanze kunsuhuza? Suhuza madamu wawe ari kwiga. Ese Bunyashya niwe usuhuje, njyewe wanze kunsuhuza. Ni hano ni hasigaye aho. Sadu byanyagiwe se? Niko. Kino nuko mbona warakaye n'iki cyakuraka. Ubwo banyiheshe kamerama banshutse ngo nze none ndabona barimo kunyiheza. Basi se wansuhuje. Reka banze yanure tuno tuntu dore nanga asiga abara ni harara. Kumushyira mu ngo. Iki bigeragezo iyo bije byiza byibukanga. Umuntu yarageze ngo nese naramwinginze. Yambwiye ko adashobora kuza mu rugo. Ariko hari ibyo aburarega umuntu w'umugabo ntago ari ngombwa ngo ahita aza mu rugo. Buriya nubwo ari chambrette umuntu twari twakihengeka. Ariko umuntu narara aha ngaha. Oya dore rwose ngaha. Arara hariya. Hariya ni harara karakamatera buragiye kujya mu kazi. Karakamatera kukazinga kugira ngo agiye kujya mu kazi. Akora iki? Asigaye akora iki? Yambwiye ko atwaza abantu ibintu by'amatureyi yinuze y'amafanta n'ibiki. Dore. Ibyo byose bari kubikora. Komana, ko wanjye bamutabaye koko. Kakavarisi ko mbona wagashyize hano kahanyanze. Kakavarisi kari karimo imyenda mwana. Ni yangiye. Ese uko yanyagiwe? Dore madamu wawe rero. Yanze kunsuhuza. Rega ibi ngibi ko uri ko binyuramo ntago waci ibi ngibi ni ubuhamya bw'ahazaza. Yashye no kunda ati biri kunyama byose nahazaza hawe uzaba. Sibyo? Mwana biriya bintu ntabwo biba ari sawa. Ntabwo ari sawa pe. Ntabwo biba ari sawa. Ese niyo mpamvu naguhamagaye ukanga kumfata. Kugufata se kugufata ari telefone. Habona nawe yarayigurishije cyangwa baranayimwibye. Cyenda yihamagara igacamo ariko nta muntu ujya uyitaba. Yewe buri ikintu nkoze ni kimwe, sibyo? Ikintu nkoze kandi mbabarire nimba bikubabaje pe. Mbabarire rwose. Oya biba binababaje cyane ahubwo ko ubuzima umuntu aba arimo ntabwo ari ngombwa ngo n'abandi bose babizi. Madamu wawe urabizi. Hari ikintu nari narateganyije. Nateganyije ko batazigera namenya n'ibyo ari byo. Aho bitigeze no kubaho. Nateganya none se ubu niba arega no kuvuga ngo Sadunda hari ikintu ugomba sibyo? Wakitonze se basi nabwo udakomereka. Ugiye man. Basi wegereje umwanya tukavugana sibyo ugiye se? Hari ikintu man. Sibyo? Kandi tukavugana abantu sibyo? Umugore wawe waramusabye imbabazi sibyo? Sibyo? Kandi nawe abahanga. Iyo nkimara kumubwira ko wabuze na polisi nari nje kumushakira iwe yagize arahangayika yarari gucuruza ashaka gucuruza hasi ashaka kujya nyine wowe tukaganiriza ubundi ukajya kuwa mu nari kuba ntimubwira ko none se ko nakubonye waje n'ubundi ko byarangiye. Ubwo reka njye guhiga gushakisha amayisha njye kureba gushakisha ubuzima ariko umwana akeneye kuganira nawe sibyo? Kuganira nawe kandi byataha. Ese ubwo ko ninjye ugiye kuguhisha? Ninjye wagiye guhisha ubuzima arimo? Ntabwo dukeneye ko umwana singuyu se ariko uyu ni umuntu ugomba kumenya ubuzima bwawe bwa buri munsi akamenya ngo nutambwira urimo kunyuramo uzabibwirwa nande se nibaza uburyo noneho yari kumfata ibaza muri ibi ngibi none se ndamubwira ngo mba muri ibi ngibi ni ikihe kintu ibiheri bimaze kukwica ni ikihe kintu ari bukore erega no kukwihanganisha inama se nazo zikeneye basi reka ngende njye guhiga oya mani mwumve basi inosagira ko nabona n'icyo kurya cyo urakibona icyo kurya cyo ntugire ikibazo ariko basi reka nkubaze ubu koko ugeze aho kujya muri kurara hariya hantu umva basi nkubwire Nubundi nakubonye reka twicare tuganire nimba na kamera nyashya agende nsigare nganira nawe kwasireka muganire none nimba yarasezeranye akavuga ngo bwa buzima bwiza n'uburyo bwose muzabubanamo iki nicyo gihe icyo gihe mwana buriya inshuti nyanshuti cyangwa umukunzi nyamukunzi umubonera mu byago mwana wa wundi uzaza ari uko uri ahantu heza uri ahantu hazima uwo nguwo ntabwo aba ari umukunzi wawe wa nyawe ahubwo Innocent kuba yemeye agafata risk akabangarara kuko nyine agukunda akishimira no kukubona ahantu akababazwa no kukubona ahantu nk'aho basi akazi urimo gukora ni akahe ku buryo turebe ko kari n'icyo kagufasha ukava hano hantu akazi ngawe bazi ntacyo mfata mwana nyashya mbabarira n'ushya mbabarira umugore bawe si wabonye aho mbika se ibikoresho wabonye si wabonye aho mba ni ubwa mbere uje hano se ngamfasha noneho n'abo wazanye babonye aho mba hanyuma mfashe ndebe n'icyo ndi burire n'ubu ntabwo byoroshye babibonye ubuzima ndi umwuka sinkivuga sinkishoboye kuvuga nta kintu rero na kimwe mfite cyo kuvuga nta na kimwe mfite cyo gusobanura nuko nyine nuko bimeze ntabwo mbese madamu wawe basi umubwira iki mama mubwire iki Imana irahari niyo ikora byose umunsi bizaba neza nta kindi nabona navuga nta kindi nabona natangaza nasahaguruka cyane ibi ngibi ntabwo ari byo bikomeye arega kurusha ibyo twaciyemo mbere ntabwo ari byo bikomeye kurusha ibyo twaciyemo umuntu araba hano hantu ko uyabuze ahandi hantu yajya kuba ko kugira ngo aze kuza hano hantu baravuga ngo ubuze iby'inkware afata iry'ikibiribiri ntabwo yaje hano nawe ari sibyo njye twaraganiriye ambwira ko n'aha ngaha ari mushuti we wahamuzanye sibyo twaraganiriye ambwira ko ari mushuti we wahamuzanye urumva rero ntabwo bamuhaye imodoka ngo abe ariyo abamo yahisemo kubamo hariya sibyo ahubwo we genda umusengere sibyo wenda ubu bushobozi nibuboneka azaza mwongere mu bantu gusa kuba arimo hano ntabwo namutera amabuye nawe ntabwo ari we ko nta handi yagurishiriza cyangwa se yagurira ibintu bye byiza cyane usibye kujya kuri Google akandikamo www duhahirane .com ni website nziza kandi yizewe ushobora kuguraho cyangwa se ukagurishirizaho ibyo wifuza byose cyangwa se ukaba wanahahiraho ibyo wifuza byose so rero n'iyindi ushaka kureba agasobanuye kameze neza rwose byaroroshye jya kuri Google wandikemo www.agasobanuye.com ni website nziza ushobora kureberaho filime nziza ndetse zifite amashusho meza kandi nawe ukeneye ko tukwamamariza muri ibi bihe bya Noheli n'ubunani twandikire kuri iyo nimero ubona muri screen yawe maze tukwamamarize murabona ko ibintu bitoroshye rero.